Niba ni ibiki? Mbese uyakuye Njye he niba ko ni nta hantu bari ibiki, urumva? gukora? Bafite imitwe myinshi cyane, urumva? Umutwe wa mbere nawutekeye hariya za Kongo, uwa kabiri nawutekeye za Buruseli. Cyaje ntabwo wari unzi Niyo njyewe, mpamvu cyangwa umuntu ajanga kugira ngo Niyo mpamvu nta bwenge ufite. Uzi kureba match zo mu Bwongereza, ukajya kumva noneho va kintu, ukajya kumva noneho akisera arikogeje ngo mangara de contre façon système za contre maisha. Bya bintu ndabikunda. Contravention. Azabazana, Yesu azabazana, abari kure bose Yesu azabazana. Umva rero, Tuba dukoze umuti. Umupangu noneho, mfite undi mupangu noneho w'uburyo tugiye kuba. Iyi Kigali tuzagira ute? Tuzayibamo. Yewe data we, Mana, umuhambwa aranuburiye ku manywa y'ihangu. Data wa twese wo mu ijuru, Nyagasani we, umuhambwe njye kumwishyuza ngo korone ngo yamuteye. Gusa njyewe ndayihungira he? Noneho baranshyira mu bwato, nanjye nibansanga ubu ndagira akayiki? Ubuse nabikoreraga gapfa kwitsimba muri kino cyobo, ndebe ko namara icyumweru nkahumeka we. Kana kazira se byagenda ngira ngo Gucci. Only came out to run into you. First thing I noticed. Ariko wowe gakwanda, wabangutse tukagenda. Wowe uzaza wirirwa mu nzu 10,000, ntabwo uzi ko hasigayemo 1000. Nawe si wibuka ko ariho twatubuye? Tujya kureba ahandi dukura ibyo kurya abantu, ibyo wigize, eh? Icyumweru nyimazemo ko ndeba natarwaye bya bisambo, ubu si byanuburiye byagakizwa. Gusa ndabona imbaraga zingezeho ngo njye kubireba bimpe ibyanjye, ariko nimba ifata ibintu nzabikorera, ukuguru kumwe nzakumanika kuri shoropani. Noneho kiriya ngo kigize igisambo ngo ni cya garafurere, biriya bitsatsi nzabipfura. Mani Nyagasani we, ibintu binkwese mara icyumweru umusenze mbeshya ngo ni korona anuburira. Sha. Naje sha, naje ugabanya akarindi. Umva, uzi ibintu nibutse? Hariya uramuzi wa mukecuru uba hano ruguru gatoya? Eh, Muri ndamuzi. Petero, wa wundi yitwa niba ari Petero Nili. Petero niyo ndamuzi. Nigeze kujya kumukorera, arambwira ngo nzaze nyine nk'ibishyimbo amena akawunga. Niyo mpamvu ubona ndimo nditwaza ubu. Ubu niho ugiye se? Vuba tugenda ahubwo tujyana nese. Ubwo nk'ubwo waramutse amaye n'ibindi, urabona nabyitwaza. Ariko uriya muntu ni umuntu mwiza, ni umuntu mwiza. Ahubwo tugenda. Ngo ugiye ku muhanda? Tugende mwana. Bose ntabwo uzi itegeko ryasohotse? Eh. Kugera utambaye agapfukamunwa ntabwo byemewe. Nese okay. Ubu noneho nta muntu waduhagarika, twagiye. Mana y'isi n'ijuru we, Kristo wizuye ku musaraba igorogota ku manywa abanzi bareba. Uriya niwe mukire nambuye. Yaramaze icyumweru, nzi ko yatuhereje. Mwana rero, aya mafaranga nubwo twayariye twishimye, ndabona agiye kuba ingano. Agiye kuba ingano. Ubonye inkono afite? Kiye kumucukucuku. Urawubonye? Wagira ngo aje kwica agahene ka kijyambere. Umva rero, sibyo, ubwa mbere twaramwemeje. Noneho turapanga iyindi yiye deal, umwana. Aha mwana, ko se sunzi? Eh, ku ma deal urabizi ko ukaze. Sibyo, dore ukuntu bimeze. Urabona abantu batubujije kugira gute kuva mu rugo, kandi n'amadeni nayo muri ino minsi ntabwo yemewe kwishyura. Niko bimeze. Wowe reka nkwereke uyu muntu tugiye kumukorera. Ace ruguru y'inzu, Duciye. duce hepfo y'inzu. Sibyo, ace hepfo y'inzu, duce ruguru y'inzu. Noneho paka tumugushije hehe? Mu cyaha. Aba ari hehe? Agaragare nk'aho twebwe yaje Yaraje kudusagarira. kutwiba. Sibyo, yaraje Tujye tumutekera. Kutwiba. No, Tumurondagure. Oya, turahamagara ubuyobozi, kwiyandira ntabwo byemera. Duhamagare ubuyobozi. Turahita tubahamagara tubatabaze. Yabwiye ko yaraje kutuba ku buryo n'undi munsi atazongera, ahubwo turakiraje. Ndi kubona nabahari, ndahava ari uko bayama. Nibatayama haraga umuntu cyangwa yahagushura upande. Sha, kariya kantu bikuru bye byamwigishije ibirara we, mani we. Kare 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 kare, turakunyase aho ngaho. Wowe uraduterera urugo. Kabiri kangahe uza kudusura tudahari? Murama yanjye, murama yanjye. Icyumweru n'igice. Ninde kuri midani? Icyumweru n'igice. Icyumweru n'igice, murama yanjye. Icyumweru Murama. n'igice cyagenze gute? Cyagenze gute? Mwibeshye ngo ukorore mwabisambo. Oya, icara hano. Icara hano. Cyangwa urajya muri leta uvuga ukuntu uza mu rugo rw'umuntu badahari. Urajya muri leta uvuga Aha. witonze ku byawe. Mubanze mu maya. Buretse, buretse. Itegeko ririho kujya mu rugo rw'umuntu Nta ntawe uhari. kugenda. Murwaye korona mukaba Ceceka. munyegera, bimeze Nta bite? kuva mu- Mwigirayo, mubanze mu maya. Si wowe wizanye mu rugo? Nta kuva mu rugo. Nta kuva mu rugo, urumva? Aha ni iwanyu uri. Nta kuva mu rugo utambaye agapfukamunwa kariye. Ntako wambaye, baragufunga wowe. Harya telefone Mwubwira ngo Baragufunga. mwubwira. Kaze nguhamagarire, kaze nguhamagarire. Mwubwira abakwigishije ubumayibobo. Uzi ubwenge, wasaba imbabazi tugakureka ukigendera. Guhamagarire. Muhamagare. Alo? Muhamagare mu mudugudu, arama yanjye. Twahamagaye polisi. Ni polisi, nibo bapolisi. Ko dufashe igisambu mu rugo rwacu. Muhamagare n'umunyesibe wanyu aransi. Mubwire yuko Ikirego kiba. cyanjye kiri ku Alo? munyesibe. Pituza. Ndekurasa. Baragufunga wowe. Twafashe umuntu, ni igisambu, ni Baragufunga. igisambu, twamufatiye mu rugo iwacu ngo arimo aritwaza, yewe, ngo iki? Twamufashe, situzi ngo ni uwa hehe, ni ubwa mbere nabimubonye muri wanjye nawe Nje ntabwo kwishyuza. muzi. Muyobo, nje kwishyuza. Ngo arimo arishyuza ra. Nje kwishyuza. Unishyuza mu rugo rw'umuntu badahari, usanze ku ngufu uri wowe. Ubundi ikibazo ko ndimo ndabona buri cumbi ngo ni rekura, rekura, rekura. Ndabongera n'ayandi, ariko mundeke mwabisanga. Rekura, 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 rekura nyine, rekura. Rekura inkoni, rekura inkoni. Rekura. Tunalekula wewe, rekula inkoni, tunalekula inkoni wewe. Urumva ubu rekuye inkoni, bambwira ngo uvuga ngo iki? N'inkweto ndaziba. Utuye kumva ibintu avuga, ndumva harimo ibintu by'amafaranga, kandi urabizi turakeye inkweto. Mudugudu arambwiye ngo araje, ariko ibintu byo kwishyuza ngo ntabwo birimo, urumva, ngo ntabwo birimo. None- Tumvikane. Ba bwana paturi, ibintu byo kuva mu rugo ntabwo byemewe. Ndabaha n'ayandi, ariko nimuhamagara abayobozi ngo bamfunge. Ndabizi mvuye mu kato, mfite n'inzara, mu mbabarire. Tugende uyaduhe, tugende, tugende uyaduhe. Ndabaha menshi ubu. Tugende nyine. Nayatabye mu cyobo, nta suka Haguruka, mfite. haguruka. Nta n'imbaraga mfite. Ba bwana paturi, mureke kuntwara nk'igisambo. Uyu ni umukire wacu, turakwemera. Ko mutama inkweto zanjye? Ufite amafaranga menshi. Reka mbone inkweto. Muri ibisambo. Oya, ntabwo turi ibisambo. Uza kuduha amafaranga, nimuduha amafaranga umunsi w'inayo wagendanye. Icyumweru ngo mu mwobo. Ubu nayo wagendanye, umunsi w'inayo wagendanye ngo cyagiye mu cyobo cyane. Ngo uvuze ngo? Ba bwana paturo, mumbabarire, ndayabaha. Nimugoroba. Nimugoroba. Utaza kutubeshya. Nimba ari nimugoroba nyine. Uretse, reka twifate ifoto turi kumwe kugira ngo abayobozi bataza no kwanga. Tugufotore kugira ngo uyaduhe rero. Twafashe na record, rega twafashe na record. Twafashe na record. Oya, nuko tugenda ntacyo, genda. Iyo wagenda uzayaduha. Nimugoroba. Nafashe record, nanditse.